Ndagira ngo nkosore. Mu gukosora rero, ndagira ngo mbibwire gatoya. Amazina yo mwayavuze, ariko bo navuga ngo ni umupadiri wa Diyoseze ya Ruhengeri kuva muri 99. Numvise kuva Rubirizi kugera hano ari muri 99, ubwo hari abo tungana hano. Icya kabiri ni uko mu mwaka w'2006 kugeza 2009 nari umu aumônier w'iyi communauté ya hano. Icyo gihe nabaga hano i Busogo, hanyuma muri 2009 diyoseze inyohereza mu Bubiligi, ahantu hitwa Leuven Catholic University, aho namaze imyaka 6, nkagaruka muri 2015. Icyo gihe niho banshinze kuba coordinateur pastoral. Byajyanaga rero n'ikenurabushyo nanone mu mashuri. Ariko icyo nashaka gukosora ni uko nyuma yaho, mu myaka yakurikiyeho, byaje gushingwa Padiri Fabiyani wari recteur wa INES, ariko tukagenda tubifatanya kugira ngo tugende twisura gahoro gahoro. Hanyuma nk'uko umubyeyi wacu wo mu ijuru ari iki? "Soyez parfait comme votre Père céleste est." Voilà. Buriya rero iyo abantu baririmba, nicyo baba bari gusatira, ariko noneho bikaba amahire iyo noneho umuntu ataririmba wenyine, akaririmbana n'abandi, agatumira Korali Ishema Ryacu, agatumira Korali Stella Matutina, agatumira korali yo muri INES yitwa Saint Augustin. Uvuga ngo wagize gute? Uririmbye harya niwe wabivuze ra? Yavuze ngo iki? Uririmbye. Ibyo rero bikatujyana kuhaganisha ku munsi mukuru dukora w'abamarayika. Umunsi mukuru w'abamarayika uba mu kwezi kwa cyenda ku itariki ya 29. Abamarayika bakuru: Mikayire, Gaburiyeli nandi na Rafayeli. Ariko ku itariki ya 2 z'ukwa 10 tugahimbaza abamarayika bose. Abamarayika bamara iki? Ngo bahora imbere y'Imana bayisingiza. Dusingiza Imana, basingiza Imana ni kimwe mu byo bakora, ariko bakatubera n'urugero. Iyo rero bo baririmba basingiza Imana, natwe tukaba turi hano turirimba dusingiza Imana, ni ukuvuga ngo tuba twunze ubumwe nabo, duharanira iki? Bwa butungane, comme le Père céleste est parfait. Ibyo rero, ubwo butungane nkabujyanira n'ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni sinodi. Sinodi mwarayumvise? Mwumvise bavuga sinodi? Sinodi bivuga kujyana, kugendera hamwe, kujyanirana. Ubu rero twinjiye muri sinode Papa yayitwinjijemo kuva muri 2021, ikazarangira muri 2024. Undi yagomba kurangira muri 23, ariko yongeyeho undi mwaka. Kugendera hamwe rero n'ubwo butungane ni ibyo ngibyo. Kuririmba ntabwo ari ukuririmba uri nyamwigendo, uririmbe basse gusa utari kumva ko soprano nayo iri kujyanirana nawe, cyangwa se ténor muri kujyanirana. Urwo rugendo rw'ubutagatifu ni ukuvuga ngo narwo ni sinode, ni sinode kugendera hamwe. Uko mwateranye gutya muturutse hirya no hino, nkabifuriza.